Muraho neza abakunzi bacu bahora badukurikirana umunsi ku munsi. Iyi ni YouTube channel yanyu Driving College School TV. Aho tuba tuje gukosora ikizame kiba cyakozwe kugira turusheho kubona imyitozo ihagije nitugerwaho tuzatsindire ku manota yo hejuru kandi bitatugoye. Ikintu ubusabwa kugira dukosore ikizame nk'iki, fata agapapuro, gafata ikaramu, kagenda wandikaho igisubizo cya nyacyo, ukaza kureba amanota uragira kuri 20. Murabizi ko ibibazo bikunda kugaruka, murabizi ko batajya babihimba ibibazo. Niyo mpamvu kugira ube witeguye neza ikizame, ugomba kuba warahuye n'ibizame byinshi, warakosoye ibizame byinshi, ukajya kuri YouTube channel yacu ukareba video twashyizeho mbere, ugakosora, ugashira ubute, asigaye ugira ugende wizeye intsinzi ukore rimwe. Ibindi byo no kwibutsa gukanda subscribe kugira isomo girishya dukizeho, ikizame gishya tuje gukosora cyakozwe uwo munsi, mujye mwita mubibonera ku gihe. Bibutsa ko ushaka kuburi gukosora ikizame nk'iki, ukagira ikibazo ukabura umuntu baza, ushaka kuduhamagara kuri 0789 935 16 26 cyangwa ukayitwandikiraho. Iyo nimero iri kuri WhatsApp, tugagufasha kugusobanurira biruseho serivisi aba ari ubuntu. Bibutsa ko na code ziri kuboneka aho waba uri hose mu gihugu, twandikire tukubwira ibisabwa n'ibyangombwa bisabwa kugira ngo tugushakire code mu gahe gatoya nawe uzagende ukore utsinde. Ikibazo cya mbere rero kirabaza ngo iki cyapa gisobanura iki? Tegereze neza icyapa baguhaye. A. Isangano rifite ishusho ya T. B. Inzira idakomeza. C. Aho batelefonera. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ese iyo ubonye iki cyapa uzi ko gisobanura iki? Bibutsa abantu barebye zino video zacu bwa mbere ko namaze gushyiraho video yo ku byapa. Hari abantu n'ubu ngubu bajya banyandikira muri comment bakambwira ati wazaduteguriye ku byapa. Video namaze kuyishyiraho, cy'ubusabwa no kujya kureba video twashyizeho mbere kugira ngo ujyane n'abandi. Ese hano urabona igisozo cy'ukuri ari ikihe? Ese igisozo cy'ukuri ni A. Isangano rifite ishusho ya T. Ese igisozo cy'ukuri hano ni B. Inzira idakomeza. Ese hano igisozo cy'ukuri ni C. Aho batelefonera. Cyangwa se igisozo cy'ukuri ni D. Nta gisozo cy'ukuri kirimo. Iyo bavuze ngo nta gisozo cy'ukuri kirimo, bashatse kuvuga ko A atariyo, B atariyo na C atariyo. Ese wowe urabona igisozo cy'ukuri hano ari ikihe? Ndakeka ko wamaze guhitamo igisozo cya nyacyo. Ndakeka ko wamaze kucyandika ku papuro. Hano igisozo cy'ukuri nta kindi ni B. Inzira idakomeza. Uritegereza kino cyapa neza, urabona ino nzira ni y'umweru, byagera imbere hakazamo umurongo w'umutuku. Akenshi umurongo w'umutuku ubugaragaza ubukubuza. Murabizi no mu byapa, byapa byo kugenda mbere, gutambuka mbere, hari igihe mu cyapa harimo umurongo uzamuka n'umanuka, ariko wenda umanuka ukaba uri mu mutuku, biba bivuze ko uwo nguwo aba agomba kureka wewe uri iburyo ukamaze ugatambuka mbere. Hano rero igisozo cy'ukuri ni B. Inzira idakomeza. Ikibazo cya kabiri kikabaza ngo iki cyapa gisobanura iki? Tegereze neza icyapa baduhaye, asigaye tubwire ubusobanuro bwacyo. Mwabuno busobanuro bune baba baduhaye. Icyapa baduhaye gifite ishusho ya mpande eshatu, umuzenguruko w'umutuku, ubuso ni ari umweru, ikirango ni kiriya cy'umukara. A. Inzira y'abanyeshuri, hakaba haca nk'abanyeshuri. B. Abanyamaguru ntibemerewe, ubwo bakaba batemerewe kuhaca. C. Agace k'abanyamaguru nta kinyabiziga, hakaba ari nk'ahantu hagendwa n'abanyamaguru nta kinyabiziga kigomba kuhaca. D. Hegereye aho abanyamaguru bambukira, cyangwa se akaba ariho abanyamaguru bambukira. Urabona kino cyapa gisobanura iki? Ese igisozo cy'ukuri ni A. Inzira y'abanyeshuri. Ese igisozo cy'ukuri ni B. Abanyamaguru ntibemerewe. Ese igisozo cy'ukuri ni C. Agace k'abanyamaguru nta kinyabiziga. Cyangwa se igisozo cy'ukuri ni D. Hegereye aho abanyamaguru bambukira. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Igisozo cy'ukuri ugihitemo ucyandike ku papuro, ahasigaye uze kureba amanota uragira kuri 20. Hano igisozo cy'ukuri rero ni D. Hegereye aho abanyamaguru bambukira. Murabizi
abanyamaguru baba bagomba kuba bafite ahantu habugenewe bambukira, kuko murabizi wenda mu mihanda yo mu mijyi nk'i Kigali cyangwa ahandi ibinyabiziga biba biri kugenda ku bwinshi. Kuba biri kugenda ku bwinshi rero umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kuba nawe yarabonye rino tegeko, kugira ngo nabona kino cyapa akabona ahantu hahagaze abantu babiri, hahagaze abantu batatu bashaka kwambuka, ube wahagarara bambuke. Ikibazo cya gatatu kirabaza ngo ibinyamitende 3 bifite moteri bigomba kugira amatara akurikira. Ibinyamitende 3 bifite moteri bigomba kugira amatara akurikira: A. Amatara 2 ndangambere n'amatara 2 ndanganyuma yerekana ko ikinyabiziga gihagaze. B. Utugarurarumuri 2. Umuntu utazi ikintu cyitwa utugarurarumuri, n'utukoresho ntabwo twaka ubwatwo, ariko bitewe n'uko gasa iyo urumuri rukubiseho gasa nkaho kari kwaka. Iyo gasa umuhondo urumuri rugakubitaho kaka umuhondo, iyo gasa umutuku urumuri rugakubitaho kaka umutuku, ariko ubwako ntikakwaka. C ikavuga ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. A iravuga ngo amatara 2 ndangambere n'amatara 2 ndanganyuma yerekana ko ikinyabiziga gihagaze. B ikavuga ngo utugarurarumuri 2 akaba ari ibisubizo by'ukuri. D ikavuga ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Yavuze ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo, bashatse kuvuga ko A atariyo, B atariyo na C atariyo. Ese wowe hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi, igisubizo cy'ukuri ucyandike ku gapapuro. Ndakeka ko wamaze kwandika igisubizo cy'ukuri ku gapapuro. Ndakeka ko wamaze guhitamo igisubizo cya nyacyo. Hano ese igisubizo cy'ukuri ni A, ese igisubizo cy'ukuri ni B, ese igisubizo cy'ukuri ni C, cyangwa se ni D? Hano rero igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. A amatara 2 ndangambere n'amatara 2 ndanganyuma yerekana ko ikinyabiziga gihagaze, n'utugarurarumuri 2. Ikibazo cya kane kikabaza ngo ibyapa bibuza n'ibitegeka bikurikizwa gusa aha hakurikira. Ndakeka ko umuntu uzi ibintu bijyanye n'ibyapa, umuntu warebye video twashyizeho mbere, ahangaha agiye kuhaca yihuta. A. Mu masangano. B. Mu gice cy'inzira nyabagendwa kiri hagati y'aho bashinze n'inkomane ikurikiyeho ku ruhande rw'inzira bishinzeho. C. Ibyo byapa bishyirwaho hakurikijwe intera ibitandukanya. D. B na C ni ibisubizo by'ukuri. B iravuga ngo mu gice cy'inzira nyabagendwa kiri hagati y'aho bishinze n'inkomane ikurikiyeho kandi ku ruhande rw'inzira bishinzeho. C ikavuga ngo ibyo byapa bishyirwaho hakurikijwe intera ibitandukanya. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Murabizi ibyapa bibuza, ibyapa bitegeka. Ku byapa bitegeka ndakeka ko muzi ko bifite ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu n'ikirango cy'umweru. Abantu batabonye iyo somo ryo ku byapa mwasubira kuri channel yacu mukarireba, ubundi tukajyanirana. Hano ese urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese igisubizo cy'ukuri ni A, ese igisubizo cy'ukuri ni B, ese igisubizo cy'ukuri ni C, cyangwa se ni D? Hano ndakeka ko amaze guhitamo igisubizo cya nyacyo, ndakeka ko amaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisubizo cya nyacyo ni B. Mu gice cy'inzira nyabagendwa kiri hagati y'aho bishinzwe n'inkomane ikurikiyeho ku ruhande rw'inzira bishinzeho. Ikibazo cya gatanu kikabaza ngo icyapa cy'inyongera cyerekana aho bagobekera ibinyabiziga kirangwa n'amabara akurikira. Ese iki cyapa cy'inyongera cyerekana aho bagobekera ibinyabiziga kirangwa n'amatara asa ate? A. Ubururu, umweru, umutuku. B. Umweru, umukara, ubururu. C. Umutuku, umweru n'umukara. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano babajije ngo amabara niba ari nk'icyapa wenda mwabira byapa wenda nk'icyapa kiburira, murabizi gifite ibara ry'umutuku n'iry'umweru n'iry'umukara gutyo, kuko icyo cyapa
kigizwe n'umuzenguruko w'umutuku, ubuso ni umweru n'ikirango cy'umukara. Ubwo rero na hano ni nkaho ariko bari kubikubaza, ntugire ngo ni ayandi mabara, nari amabara kigize yose hamwe ni ayahe mwayano baduhaye. Ese igisubizo cy'ukuri ni A, ubururu, umweru, umutuku. Ese igisubizo cy'ukuri ni B, umweru, umukara, ubururu. Ese igisubizo cy'ukuri ni C, umutuku, umweru n'umukara. Cyangwa se igisubizo cy'ukuri ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. A ikaba atariyo, B ikaba atariyo, C ikaba atariyo na D ikaba atariyo. Ndakeka ko bamaze guhitamo igisubizo cya nyacyo. Ndakeka ko bamaze kucyandika ku gapapuro. Hari igisubizo cya nyacyo ni B, umweru, umukara n'ubururu. Ikibazo cya gatandatu kikabaza ngo icyapa cyerekana uburebure bw'igice cyatera ibyago cyangwa bw'ahantu amabwiriza y'icyo cyapa agomba gukurikizwa kirangwa n'ubuso n'ibimenyetso bikurikira. A, ubuso umweru, ikimenyetso ubururu. B, ubuso ubururu, ikimenyetso umweru. C, ubuso ubururu, ikimenyetso umweru n'umukara. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri hari ikihe? Ese igisubizo cy'ukuri ni A? Ese igisubizo cy'ukuri ni B? Ese igisubizo cy'ukuri ni C cyangwa se ni D? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi igisubizo cy'ukuri ucyandike ku gapapuro. Ndakeka ko maze guhitamo igisubizo cya nyacyo. Hano igisubizo cya nyacyo ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Bishatse kuvuga ngo A ntabwo ariyo, B ntabwo ariyo na C ntabwo ariyo. Ikibazo cya kane kikabaza ngo umurongo w'umuhondo ucagaguye uciye ku nkombe nyayo y'umuhanda, umusezero w'inzira y'abanyamaguru cyangwa w'inkengero y'umuhanda yegutse uvuga ibi bikurikira. A, guhagarara umwanya muto birabujijwe ku burebure bw'uwo murongo. B, guhagarara umwanya muto n'umunini birabujijwe ku burebure bw'uwo murongo. C ikavuga ngo aho bagahagarara umwanya munini cyangwa muto. D ikavuga ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese hano weho urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ese igisubizo cy'ukuri ni A, uyu murongo w'umuhondo ucagaguye uciye ku nkombe nyayo y'umuhanda usobanuye iki, uvuga iki? Ese igisubizo cy'ukuri ni A, guhagarara umwanya muto birabujijwe ku burebure bw'uwo murongo. Ese igisubizo cy'ukuri ni B, guhagarara umwanya muto n'umunini birabujijwe ku burebure bw'uwo murongo. Ese igisubizo cy'ukuri ni C, aho bahagarara umwanya munini cyangwa muto. Cyangwa se igisubizo cy'ukuri hano ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko amaze kwandika igisubizo cya nyacyo ku gapapuro. Ndakeka ko amaze guhitamo igisubizo cya nyacyo. Hano igisubizo cya nyacyo nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. A ntabwo ariyo, B ntabwo ariyo na C ntabwo ariyo. Ikibazo cya munani kikabaza ngo ku binyabiziga cyangwa ibinyabiziga bikururana, igice kirenga ku biziga ntigishobora kurenga ibipimo bikurikira. A, iby'inyuma ni metero 3.40. B, iby'imbere ni metero 2.50. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ubwo A ikaba ariyo na B ikaba ariyo. D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubwo A ikaba atariyo, B ikaba atariyo na C ikaba atariyo. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Mbibutsa ko metero ni urugero rw'uburebure. Hano rero ndakeka ko amaze guhitamo igisubizo cya nyacyo. Ese igisubizo cya nyacyo ni A? Ese igisubizo cya nyacyo ni B? Ese igisubizo cya nyacyo ni C cyangwa se ni D? Hano rero nta kindi gisubizo cy'ukuri. Igisubizo cy'ukuri ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ikibazo cya 9 kikabaza ngo iyo ikinyabiziga kitagikora cyangwa cyoherejwe mu mahanga burundu, ibyapa ndanga bigomba gukurwaho bikoherezwa mu biro by'imisoro. Ibyo bikorwa mu gihe kingana gute? Ikinyabiziga wenda kikaba cyarapfuye ku buryo kitazongera gukora. Urabizi ko ibinyabiziga bimwe bisora, ibinyabiziga birasora. Ubwo rero ibyo byapa ndanga uba ugomba kubijyana mu biro by'imisoro mu gihe kingana gute kugira wenda babe bahagarika gukomeza kuguca imisoro? A, ibyumweru 2. B, amezi 2. C, ukwezi kumwe. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi.
ndakeka ko wamaze guhitamo igisubizo cya nyacyo, ndakeka ko wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano rero igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B, amezi abiri ikinyabiziga cyawe kidakora, kisa nka cyapfuye cyangwa cyaroherejwe ahantu mu mahanga kitazagaruka. Ibyo byapa ugomba kubijyana bitarenze amezi abiri. Ikibazo cya 12 cya 10 kikabaza ngo inkombe z'inzira nyabagendwa cyangwa z'umuhanda zishobora kugaragazwa n'ibikoresho ngarurarumuri. Ibyo bikoresho bigomba gushyirwaho ku buryo abagenzi babibona ku buryo bukurikira. Babona gusa ibumoso bwabo iby'ibara ryera. B, iburyo babona iby'ibara ritukura cyangwa risa n'icunga rihishije gusa. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, A ikaba ariyo na B ikaba ariyo. D ikavuga ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo, A ikaba atariyo, B ikaba atariyo na C ikaba atariyo. Ese urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese inkombe z'inzira nyabagendwa cyangwa z'umuhanda zishobora kugaragazwa gute bakoresheje ibikoresho ngarurarumuri? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi igisubizo cy'ukuri ucyandike ku gapapuro uze kureba amanota uragira kuri 20. Ndakeka ko wamaze guhitamo igisubizo cya nyacyo, ndakeka ko wamaze kucyandika ku gapapuro. Ese igisubizo cya nyacyo ni A? Ese igisubizo cya nyacyo ni B? Ese igisubizo cya nyacyo ni C cyangwa se ni D? Ndakeka ko wamaze kugihitamo igisubizo cya nyacyo. Hani igisubizo cya nyacyo ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. A iravuga ngo babona gusa ibumoso bwabo iby'ibara ryera. B ikavuga ngo iburyo babona iby'ibara ritukura cyangwa risa n'icunga rihishije gusa. Ikibazo cya 11 kikabaza ngo iyo kuyobya umuhanda ari ngombwa bigaragazwa kuva aho uhera no ku burebure bwawo n'icyapa gifite ubuso bw'amabara akurikira: A, umukara, B, umweru, C, umutuku, D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Murabizi hari igihe bibaye ngombwa ko bayobya umuhanda, wenda se habaye gucika kw'inkangu cyangwa hakaba impanuka ikabije ku buryo umuhanda umwe baba bawufunze. None iyo kuyobya umuhanda ari ngombwa bigaragazwa gute? N'icyapa gifite ubuso bw'ibara risa gute mwayano mabara baduhaye? Ese igisubizo cy'ukuri ni A, umukara? Ese igisubizo cy'ukuri ni B, umweru? Ese igisubizo cy'ukuri ni C, umutuku? Cyangwa se igisubizo cy'ukuri ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? A ikaba atariyo, B ikaba atariyo na C ikaba atariyo. Ndakeka ko wamaze guhitamo igisubizo cya nyacyo, ndakeka ko wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisubizo cya nyacyo nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubwo A ntabwo ariyo, B ntabwo ariyo na C ntabwo ari igisubizo cya nyacyo. Ikibazo cya 12 kikabaza ngo ku mihanda yagenwe na minisitiri ubifite mu nshingano, ibyapa biburira n'ibyapa byerekana bigomba kugaragazwa kuva bwije kugeza bukeye, n'urumuri rwihariye cyangwa amatara ku mihanda cyangwa ibintu ngarurarumuri igihe ijuru rikeye. Bikagaragazwa gute? Intera yahagaragara igomba kuba nibura A, metero 50, B, metero 120, C, metero 150, D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese wowe urabona igisubizo cy'ukuri hano ari ikihe? Ese igisubizo cy'ukuri ni A, metero 50? Ese igisubizo cy'ukuri ni B, metero 120? Ese igisubizo cy'ukuri ni C, metero 150? Cyangwa se igisubizo cy'ukuri ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Ese mubyumva ute mwebwe mudukurikira? Turamutse dufashe ibibazo byose by'imibare tukabikusanya tukabikorera dokima imwe, tukazabikorera isomo, tukaza tukabishyira hano kuri YouTube channel, muze kunyandikira muri comment nimbona byabafasha. Umuntu yashaka uburyo abihakorerana kugira ngo mujye mutsinda ku manota hejuru kandi bitabagoye. Hano rero igisubizo cya nyacyo ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ikibazo cya 13 kikabaza ngo ibizirikisho by'iminyururu cyangwa by'inziga kimwe n'ibindi by'ingoboka bikoreshwa gusa igihe nta kundi umuntu yabigenza kandi nta kindi bigiriwe uretse gusa kugira ngo ikinyabiziga kigeraho kigomba gukorerwa, kandi nturenze na rimwe kilometero 20
mu saha. Ibyo bizirikisho bigaragazwa ku buryo bukurikira: A. Agatambaro gatukura kuri santimetero 50 z'umuhanda. B. Ikimenyetso cy'itara risa n'icunga rihishije. C. Icyapa cyera cya mpande enye zingana gifite santimetero 30 kuri buri ruhande. D. Ikavuga ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ese wowe hano urabona igiso cy'ukuri hano ari ikihe? Ese igiso cy'ukuri ni A? Ese igiso cy'ukuri ni B? Ese igiso cy'ukuri ni C cyangwa se ni D? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni C. Icyapa cyera cya mpande enye zingana gifite santimetero 30 kuri buri ruhande. Ikibazo cya 14 kikabaza ngo uretse mu mijyi ku yindi mihanda yagenwe na Minisitiri ushinzwe gutwara ibintu n'abantu, uburemere ntarengwa bwemewe ku binyabiziga bifatanye bifite imitambiko 3 ni A. Toni 12, B. Toni 16, C. Toni 10, D. Nta giso cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona igiso cy'ukuri ari ikihe? Mbibutsa ko iyo bavuze ngo toni ni urugero rw'uburemere, aho toni imwe ibingana n'ibiro 1000. Iyo bavuze ngo toni 12 baba bashatse kuvuga ngo ibiro 1012. Ariko mu buryo bwo kugira borohereze, niyo mpamvu habaho ingero nyinshi, kugenda bahindura ingero bakavuga ati toni 12. Ese hano urabona igiso cy'ukuri ari ikihe? Ese igiso cy'ukuri ni A? Ese igiso cy'ukuri ni B? Ese igiso cy'ukuri ni C cyangwa ni D? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi, igiso cy'ukuri ucyandike ku gapapuro. Hano rero ndakeka ko wamaze guhitamo igiso cya nyacyo, ndakeka ko wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igiso cya nyacyo ni A, toni 12. Ubwo uburemere ntarengwa bwemewe ku binyabiziga bifite imitambiko 3 ni toni 12. Ikibazo cya 15 kikabaza ngo uretse mu mijyi ku yindi mihanda yagenwe na Minisitiri ushinzwe gutwara abantu n'ibintu, uburemere ntarengwa ku binyabiziga bifite imitambiko 3 cyangwa irenga hatarimo makuzungu ni A. Toni 10, B. Toni 12, C. Toni 15, D. Nta giso cy'ukuri kirimo. Ese wowe urabona igiso cy'ukuri ari ikihe? Uburemere ntarengwa ku binyabiziga bifite imitambiko 3 cyangwa irenga hatarimo makuzungu. Ese igiso cy'ukuri ni A. Toni 10? Ese igiso cy'ukuri ni B. Toni 12? Ese igiso cy'ukuri ni C. Toni 15 cyangwa se igiso cy'ukuri ni D? Nta giso cy'ukuri kirimo. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi, igiso cy'ukuri ucyandike ku gapapuro. Ndakeka ko wamaze guhitamo igiso cya nyacyo, ndakeka ko wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igiso cya nyacyo ese ni A? Ese igiso cya nyacyo ni B? Ese igiso cya nyacyo ni C cyangwa se ni D? Ndakeka ko wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igiso cya nyacyo ni D, nta giso cy'ukuri kirimo. Ikibazo cya 16 kikabaza ngo iyo nta mategeko awugabanya by'umwihariko umuvuduko ntarengwa ku modoka zifite ibizibuza kwiceka kubera ko ariko zikozwe ni A. Kilometero 70 mu saha, B. Kilometero 40 mu saha, C. Kilometero 25 mu saha, D. Kilometero 20 mu saha. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri hari ikihe? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi, igiso cy'ukuri ucyandike ku gapapuro. Ndakeka ko wamaze guhitamo igiso cya nyacyo. Ese igiso cya nyacyo ni A? Ese igiso cya nyacyo ni B? Ese igiso cya nyacyo ni C cyangwa se ni D? Hano rero igisubizo cya nyacyo ni C, kilometero 25 mu saha. Ikibazo cya 17 kikabaza ngo iyo nta mategeko awugabanya by'umwihariko umuvuduko ntarengwa ku modoka zifite ibizibuza kwiceka kubera ko ariko zikozwe ni A. Kilometero 20 mu saha, B. Kilometero 40 mu saha, C. Kilometero 30 mu saha, D. Nta giso cy'ukuri kirimo. Umuntu ashobora kugira ngo bino bibazo ngo bibiri birasa, ariko bino bibazo bibiri ntabwo bisa.
ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? A. kilometero 20 mu isaha. B. kilometero 40 mu isaha. C. kilometero 35 mu isaha. D. nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese urabona igisubizo cy'ukuri hano ari ikihe? Ese igisubizo cy'ukuri ni A? Ese igisubizo cy'ukuri ni B? Ese igisubizo cy'ukuri ni C? Cyangwa se igisubizo cy'ukuri hano ni D? Hano rero igisubizo cy'ukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Urabona ko bino bibazo ni nk'aho ahubwo baba bashatse ko iyo uzi igisubizo cy'ahantu hamwe uhita ukora ikindi, kuko reba nka kino kibazo batubajije kuri 16 gisa na kino cyo hasi, ariko ibisubizo bagiye baguha ngo uhitemo ntabwo ari byo. Ubwo kilometero za nyaza bari kilometero 25 mu isaha. Kino kibazo cyo hepfo uri kubona ko nta kilometero 25 bashyizemo, niyo mpamvu bavuze ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ikibazo cya 18 kikabaza ngo ikinyabiziga kibujijwe guhagarara akanya kanini ahakurikira: A. imbere y'ahantu nyabagendwa hinjirwa hanasohokerwa n'abantu benshi. B. mu muhanda aho ugabanyijemo ibisate bigaragazwa n'imirongo icagaguye. Ahantu hose urabizi ntabwo hahagarika ikinyabiziga. Ubwo rero hari aho bibujijwe, niho tugiye kureba. C. ikavuga ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. ikavuga ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese wowe hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ni hehe bibujijwe guhagarika ikinyabiziga cyawe? Hano rero ndakeka ko amaze guhitamo igisubizo cya nyacyo, ndakeka ko amaze kucyandika ku gapapuro. Ese igisubizo cya nyacyo ni A? Ese igisubizo cya nyacyo ni B? Ese igisubizo cya nyacyo ni C? Cyangwa se ni D? Hano rero igisubizo cya nyacyo ni A. imbere y'ahantu nyabagendwa hinjirwa hanasohokerwa n'abantu benshi. Ntiwagenda gufata ikinyabiziga ugiparike mu mwinjiro w'isoko, ntiwagenda ufata ikinyabiziga ugiparike mu muryango w'urusengero, kuko aho hantu ni ahantu nyabagendwa hinjirwa hanasohokerwa n'abantu benshi. Ikibazo cya 19 kikabaza ngo iyo mu muhanda hashushanyijemo umurongo wera ucagaguye ntugomba A. ntugomba kujya mu kindi gice cy'umuhanda. B. ushobora kujya mu kindi gice cy'umuhanda bibaye ngombwa. C. agomba guhagarika ikinyabiziga. D. nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese hano wewe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Iyo mu muhanda hashushanyijemo umurongo wera ucagaguye, bari kuvuga wa murongo ubugabanyijemo umuhanda mu byerekezo. Iyo ucagaguye ntugomba gukora kimwe baduhaye. Ese igisubizo cy'ukuri ni A. ntugomba kujya mu kindi gice cy'umuhanda. Ese igisubizo cy'ukuri ni B. ushobora kujya mu kindi gice cy'umuhanda bibaye ngombwa. Ese igisubizo cy'ukuri ni C. agomba guhagarika ikinyabiziga. Cyangwa se igisubizo cy'ukuri ni D. nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi, igisubizo cy'ukuri ucyandike ku gapapuro. Ndakeka ko wamaze guhitamo igisubizo cya nyacyo. Hano rero igisubizo cya nyacyo ni B. ushobora kujya mu kindi gice cy'umuhanda bibaye ngombwa. Murabizi hariya haba hari umurongo ucagaguye ugabanyamo umuhandamo ibyerekezo byombi. Hariya hantu biba byemerewe kuba wanyura ku kindi kinyabiziga. Rero kuba wakinyuraho bizagusaba kugira ujye mu kindi gice cy'umuhanda. Ubwo hano rero niyo mpamvu igisubizo cy'ukuri cyabaye B. ushobora kujya mu kindi gice cy'umuhanda bibaye ngombwa ko unyuranaho se, cyangwa bibaye ngombwa hakaba nk'indi mpamvu yemewe n'amategeko yatuma ujya mu kindi gice cy'umuhanda. Ikibazo cya 20 ari nacyo cya nyuma kirabaza ngo kuvuza ihoni bibujijwe. Murabizi ahantu hose ntabwo wagenda uri kuvuza amahoni, hari aho biba bibujijwe. A. ku misigiti, ku nsengero, ku rutambiro. B. hafi y'ibitaro. C. hafi y'ubuyobozi bwa polisi. D. nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese hano wewe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe?
tegereze neza usubizanye ubwitonzi, igisubizo cy'ukuri ucyandike ku gapapuro uze kureba amanota uri bugire kuri 20. Kuvuza ihoni bibujijwe hehe? Ese igisubizo cy'ukuri ni A. Ku misigiti, ku nsengero, ku rutambiro. Ese igisubizo cy'ukuri ni B. Ese igisubizo cy'ukuri ni C, cyangwa se igisubizo cy'ukuri ni D? Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Hano ndakeka ko wamaze guhitamo igisubizo cy'ukuri. Mbibutsa ko ahantu hose waba uri mu gihugu tugufasha kubona kode mu gihe gitoya, kandi we twakosoranye ikizame hari isomo ukeneye ko tugutegurira, watwandikira muri comment ukatubwira iryo somo, haba ku bantu wenda batazi gukoresha nka computer mukabitwandikira. Iyo tubonye byasabwe n'abantu benshi turabikora. Ushobora no kugira ikibazo mwa kino kizame twakosoye, ushobora guhita unyandikira kuri nimero yanjye 0789351626 nkagufasha nkagusobanurira. Iyo nkusobanuriye wagize ikibazo mwa bino bizame tuba twagishyizeho, serivisi aba ari ubuntu. Hano rero ndakeka ko wamaze guhitamo igisubizo cya nyacyo. Hano igisubizo cya nyacyo ni B, hafi y'ibitaro. Murabizi mu bitaro hashobora kuba harimo n'abantu barwaye imitima, ntawamenya. Hashobora kuba harimo n'abantu wenda bumva urusaku bikababangamira. Hashobora kuba, niyo mpamvu hari n'abantu bashobora kubyumva, kumva urwo rusaku rw'amahoni uri kuvuza. Murabizi hari ibinyabiziga bivuza amahoni ku buryo wumva ihoni ukumva rizanye nk'umutingito kubera ukuntu riri kuvuga cyane, ukuntu riri gucengera. Rero ku bitaro biba bibujijwe kuhagera ngo wiri guri kuvuza amahoni y'ibinyabiziga. Niyo mpamvu ku bitaro bibujijwe. Ndakeka ko we twakosoranye ikizame byagenze neza. Aho hagize ikibazo watwandikira cyangwa ukaduhamagara tukagufasha. Ukeneye kode naho watwandikira cyangwa ukaduhamagara tukagufasha. Ndakeka ko intego y'ino channel izagerwaho, yatangiye kugerwaho. Bamwe bagenda batwandikira ngo bari gutsinda. Ubwo namwe ni mwe mutahiwe. Imana ijye ibaha umugisha. Ndabakunda cyane.